هاي مغيري مزمتي اوكي نيتوا كريس aba no mu forex trader wabigize umwuga nkaba nashatse kugira ngo tubashe kugendana mu rugendo rwa trading mbasobanurire trading basanzwe bayizi abayimenya ako kanya ndetse n'abashaka kuyiga bushyashya by'ukuri I cano nicyo kintu nicyo gisubizanye hari abantu benshi baburagano bakura skills za trading ababuragaho bakura amakuru kuri trading I cano yaje ari igisubizo akaba ariyo mpamvu musaba gukora subscribe ukore share ukore like ushyiremo na comment comment yawe rwose ni y'agaciro kuko nzajya nyisubiza kuko hari ushaka kumbaza ikibazo muri trading ufite nkazakigusubiza mu yindi video rero reka dutangirane na forex trading mu by'ukuri zatangira na basics zayo kuko ni isomo umuntu agomba kwiga akamenya niba mvu tugiye kurihera hasi hano dufite basics of forex trading for beginners nyine n'umuntu ugitangira forex yes kwiga forex ni nko kwiga igare utangira gake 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 ariko iyo umaje kubimenya ubikora neza noneho reka tumenye forex trading ni iki urumva yo ni amagambo abiri forex na trading noneho reka tumenye what is trading trading ni iki ubundi mu buzima busanzwe Trading is the action or activity of buying and selling goods and services. Bivuze ngo ni igikorwa cyangwa n'umurimo wo kugura no kugurisha ibintu runaka. Noneho forex yo ikaba bivuze arimo amagambo abiri, ikaba bivuze foreign ikintu cy'ikinyamahanga and exchange. Bivuze ngo ni ukuvunjisha ibintu by'abanyamahanga ariko hano tuba turimo kuvunjisha amafaranga bivuze ngo ni ukuvunja cyangwa se ni uguhinduranya amafaranga simply forex trading is the buying and selling of foreign currencies bivuze ngo hano forex trading mu magambo ya nyayo kandi yoroheje ni ukugura no kugurisha amafaranga y'abanyamahanga then noneho tushaka kubaza se ninde muntu ni bande bakora forex trading ese kubera iki Forex trading ikorwa n'aba bantu bakurikira central banks babashaka kugira ngo amafaranga yabo akomeze ko abe competitive cyangwa se akomeze agira agaciro hakazamo ama bank asanzwe urugero mu Rwanda twafata BK Populaire bara bose forex barayikora kuko niyo umuntu avuze ngo yenda ngo kora konti blog tuzakongukira yamwe mwumva va hehe nta handi bafata amafaranga yanyu bakayashyira muri forex trading bakayabyaza ndi corporation izi abo ngabo ni abantu za company zirunaka zishobora kuba zifite amafaranga menshi zishaka kugira ngo zibone inyungu ihagije nazo zikajya gukora forex trading noneho hakaza na retail traders to generate some income retail traders rero ni iki ni batwe bw'abacuruzi turangaho dusanzwe ufite amadolari 10 amadolari 100 uyajyana muri forex trading ni mu isoko habivunjisha nyine y'amakarensezi nyine nkuko nabibabwiye icya mbere nuko ufite skills zo kujyamo kuko isoko ribamo bafite ikintu bizya trading volume cyangwa se liquidity ku munsi iba nabura ibirimo trillion 5 z'idolari kwibaza se trillion 5 z'idolari ni amafaranga menshi urumva ntabwo wapfa kwinjira ahantu udafite ubumenyi bisaba kwiga noneho iki gishushanyo turi kubona hano cyatwereka ukuntu forex trading iba yubatse cano yayo mu by'ukuri hagati aha ngaha haba harimo amabanki niyo bari gukora akazi kose then noneho twebwe tukaza bari traders urabona turi ku ruhande ni ukuza tukajyaho gusa juste dukuramo yacu ayo kubaho mu rugo tugatunga imiryango tukaguramo ibintu byiza amazu aragurwa amamodoka aragurwa ariko mu by'ukuri abantu bayobora uyu mukino ni amabanki
abantu bayobora iyi industry ni amabanki ayiyobora. Aha noneho hano hari ikintu bita forex market hierarchy, bivuze ngo ni ukuntu batondekana nko kuzienda muri company runaka, haba hari DG, hakaba ba accountant ba secretary n'iki. Hano naho muri forex ubundi major banks, amabanki niyo ya mbere ayobora isoko, hagakurikira amabanki asanzwe, na ukaza kwisanga na retail traders ariko tuzi inyuma kubera ko tuba dufite udufaranga duke. Noneho nk'uko uzi neza ko yenda ushobora kuva hano yenda ukajya mu Uganda, ntabwo ushobora kujyayo utazi Ikigande, yenda wajyayo ariko byakugora kubaho, bishobora kukugora nyine kugeza ukimenye. Na hano rero muri forex trading, kugira ngo ubashe gukoreramo amafaranga bisaba kuba uzi ururimi rukoreshwamo, ese bavuga iki, iyo bavuze gutya bavuze iki. Akaba ariyo mpamvu hano hari ikintu bita forex terminologies, aho tujye kurebera hamwe ese ni gute ngiye mu isoko nibambwira iki bazaba bavuze iki, nibambwira iki bazaba bavuze iki. Firstly, nababwiye yuko forex cyangwa se foreign exchange is the buying and selling of foreign currencies. Aha ngaha ni ukugura no kugurisha amafaranga y'amahanga, ubwo harimo amadolari, amayero, amapawundi, amayeni n'andi nk'ayo. Noneho currency, hari umuntu ushobora kuba atari kumva currency ngo ni iki. Is a money and a form when in use or saturation as a medium of exchange. Mbega ni amafaranga y'igihugu runaka akoreshwa mu bintu mu bijyanye no gukora exchange cyangwa se mu kugura no kugurisha ibintu runaka, urugero ni mbaye idolari, pawundi n'andi nk'ayo. Noneho indi terminology bayita payer cyangwa se currency payer. Bavuze payer undi nyirango mujya mugura imyenda n'icyo bavuze peya, ni ibintu biri bijyanye. Iyo umuntu avuze peya socks uhita wumva icyo avuze, niba umuntu avuze peya yendega tuvuge y'inkweto uhita wumva peya nyine uhita wumva icyo ari cyo. Noneho hano iyo bavuze currency payers urumva ni ibintu bibiri bijyanye. Hano bafata rero currency imwe tuvuge n'idolari bakarihuza n'iyero, cyangwa bakafata ipawundi bakarihuza n'idolari, cyangwa bagafata ipawundi bakarihuza n'iyero. Ariho hano hari urugero, hari urugero rw'amapayers: Euro, USD, USD Yen, GBP, Yen, GBP, USD. Bivuze ngo iri ni Euro ni dolari, iri ni dolari ni Yen, iri ni pound ni Yen, iri ni pound ni dolari. Ubwo rero kubera ko bafashe ikintu kimwe bakagihuza n'ikindi, byahise biba paya. Okay. Noneho ushobora kwibaza se currency payers, hari amoko menshi ya currency pairs atandukanye, ariko ayihutirwa n'aya ari atatu. Hari major currency pairs, minor currency pairs, hakaba na exotic currency pairs. Reka turebe ngo zisobanuye iki. Major currency pairs consist of the most frequently traded currencies globally because they have mass liquidity. Aya ngaya izi ni za currency zifite trading volume ndende abantu benshi baba bakeneye uko zihuta. Ariko nanone kugira ngo umenye ko currency ari major cyangwa kugira ngo umenye ko pair ari major currency pair, ibifite idolari. Nubona pair yose igiye ifite idolari, pair ifite idolari, ifite idolari, ujye umenya yuko iki, umenya neza yuko iyo ngiyo ari major currency pair. Ubwoko bwa kabiri twabonye ko ari minor currency pair cyangwa se izo bita cross currency. When the pair doesn't include the US dollar, it's called a minor pair. Bisobanuye ngo iyo ubonye pair itariho idolari, amayero, amapawundi, ama Australian dollar, ayo mafaranga yihuje ariko nta dolari ririmo, nta USD irimo, bisobanuye ngo iyo pair iba iri minor pair. Noneho exotic currency pair includes a major currency and the currency of developing economic of developing economic countries. Urugero hano ni nko kuvuga ngo ufasha amapeya asanzwe azwi y'ibihugu bizwi, currency urugero reka tuvuge nk'ipound, ugafata iyero ukongeraho amakarensi cyangwa se amafaranga y'ibihugu biri mu nzira y'iterambere. Nk'urugero hano dufite euro versus Turkish yen yo muri Turukiya, USD versus Hong Kong, Japanese yen versus Norwegian kroni, iri ngiri ni ifaranga ryo muri Norway. Hano hakazamo ipaundi riri kumwe
n'ifaranga ryo muri South Africa. Urumva hano ni ya currency cyangwa se ni rya faranga ry'igihugu gisanzwe kizwi, wongeyeho ibiri mu nzira y'iterambere. Noneho ushobora kwibaza uti se nanjye ko ndi umu beginner ko gitangira forex, ni ayahe mapeya najya gutradinga ndamusinye gukora forex? Hano bavuze ngo picking the right currency pair to trade depends on your experience as a forex trader. Bivuze iki? Experience ufite niyo izakwemera gutradinga pair runaka. If you are new to the game, it's best to stick with major and minor pairs. Niba umaze kumenya major pair ukamenya minor pairs, niba ari bwo ukiza muri industry ya forex, ikiza ni uko arizo wa tradinga, nizo wacuruza ugakora buy na sell muri izo, kubera ko zo zirihuta kandi zifite structure nziza cyane, zifite uburyo ziteye, zifitemo volatility. Ariko ziriya za exotic pair wabonye za nyuma zo, kubera ari bihugu bigitera imbere, usanga ifaranga rimwe rifirinda agaciro ugasanga nta balance zifite. Kuzi tradinga rero ntago zakuryohera pe, ntago zakubera nziza. Twihuse ndagira ngo iyi video itaza kuba ndende, ariko ntiwibagirwe gukora subscribe no gusharinga no gukora like. Hano dufite indi terminology bita bid price you can sell at, ask price you can buy at. Ibi ni ibiciro byo kuvuga ngo bid ni ahantu igiciro uzagurishirizaho, noneho ask ni igiciro uzaguriraho. Noneho tukaza tukabona ikindi kintu bita spread. Ubwo ayo ni ama terminology nizo tuba turi muri pratique, ari yenda yamvuga nti yenda spread ya gatandatu cyangwa ya karindwi, ugahita umenya icyo mvuze. Spread is the difference between the bid price and the ask price of a currency pair. Bivuze ngo ufata cya giciro ugiye kuguriraho, ugakuramo igiciro ugiye guseringiraho, then ugahita ubona iyi spread iranga na gute. Tuzajya tubibona nta kibazo. Ndashaka kwibaza uti se forex ikorwa ryari na ryari? Ibi ngibi nta muntu ugukontorora, ni konti yawe ufungura muri mudasobwa yawe computer cyangwa se muri telefone yawe ufite internet, ikora amasaha 24 mu minsi 5. Ubwo ni ukuva kuwa mbere saa sita z'ijoro kugeza kuwa gatanu saa sita z'ijoro. Ariko iminsi myiza yo gutradinga ni kuwa kabiri, kuwa gatatu no kuwa kane, kubera ko niho haba hari ikintu cyitwa volatilite, ni igihe isoko riri kwihuta nyine ubona ko ririmo muvu. Kubera ko kuwa mbere murabizi abantu bamwe baba bari muri za rendiyoze Friday, abantu batangiye kwitegura weekend, niyo mpamvu iyo minsi isoko usanga ritagenda neza, ariko nabwo urakora ya. Ariko iminsi myiza ni kuwa kabiri, kuwa gatatu no kuwa kane. Noneho indi terminology ni long. Iyo bavuze long cyangwa se buy ni kimwe na buy profit if price goes up, bivuze ngo hano iyo ukoze, iyo buyinze igiciro kikajya hejuru uba uri mu nyungu. Noneho short ni kimwe na sell profit if price goes down, bivuze ngo ahangaha uba uri mu nyungu igihe useringiye ahantu igiciro kigakomeza kikamanuka. Yes. Noneho leverage ni how much leverage you can trade relative to your account size. Hano yo noneho ni n'ahantu mbega utarenga cyangwa se ni nk'umubare w'amafaranga ushobora gutradinga menshi ashobora kugereranyije na konti yawe. Kuko urumva niba ufashe amadolari 10 ariyo ugiye gutangiza nka account yawe, kugenda ukayashyira muri industry ifite liquidity cyangwa se ifite icyo nakwita trading volume mu mafaranga asirikira ku munsi triliyoni 5 z'idolari, gushyira mu dolari 10 bashobora no kutamenya ko bwagezemo, ni nko gushyira igitonyanga mu nyanja. Ariko iyi leverage ituma nawe ujyamo ugafata ikibanza, niba ntabyita nk'ikibanza, ukayashyiramo ugatradinga bigakunda. Yes, ahandi ni pip point in percentage. People rero nabyo tuzabibona ukuntu babikarikira. Ufata igiciro waguriyeho ugakuramo igiciro yenda isoko rigezeho ukagabanya 10. Ibyo nzagenda mbibereka mu zindi video nyine za pratique, nibwo ubibona neza. Hano ni terminology kugira ngo tumenye iri jambo ko ribaho, ko ribaho. Noneho types of orders. Hano twamaze kubona ubundi order icyo navuga
nko kwajya mu iduka ukavuga uti wangurishije iriya karamu wampa iriya bike, ubwo ni oda. Ushobora no kumubwira uti rero sasa niba ugiye kurangura uze kunzanira iki, ni oda utanze, cyangwa se nibigera kuri iki giciro uzampamagare nzengure, iyo nayo ni oda. Rero na hano muri forex trading isoko naho bivamo. Reka turebe amoko y'amaoda rero aba muri forex. Habibu icyo bita market orders. Iki ni igihe ugiye kwinjira mu isoko ako kanya, enter the market now, kuba ugiye kwinjira mu isoko ako kanya ku giciro ririho. Noneho limit order, enter on if the market comes to your desired price pullback. Bivuze ngo ni igihe uvuze uti noneho sasa igiciro ndabona cyazamutse, yenda ka tuvuge niba cyari kuri 300, yenda nk'abantu bakunda kugura imyaka barabizi ibishyimbo ibigori n'iki, avuga ati n'igiciro kiri kuri 300, noneho njyewe ndashaka kuzagura guhigeze kuri 250, ubwo ukoze limit order. Ubu gihaye limit uti nikigera nibwo nzagura. Yes, noneho stop order, noneho ni igihe uvuga uti sasa enter on if the market moves in your favor, bivuze ngo niba igiciro kiri kuzamuka ukaba wumva ntacyo bigutwaye, ushobora kuvuga uti igiciro nikigera hano nanjye ndinjiramo mugakomezanya. Bivuze ngo limit order hano itangiye na stop, ahantu bitandukanye na stop order ni uko limit order yo utegereza ko igiciro kikumanukira kikakugarukira ukabona kwinjira mukajyana, ariko stop order yo ufatirana igiciro kiri kugenda ukavuga uti nimugera hano nanjye turajyana. Yes, ahantu no stop loss exist the trade if it goes against you, bivuze ngo hano nko mu masoko asanzwe harimo ikintu bita buy and sell. Ushobora kugura uzi ko igiciro kiri buzamuke kikamanuka, ubwo iyo kimanutse niho abantu usanga umuntu avuga ngo yahombye. Ariko icyiza cya trading hano uramanejinga ugashyiraho umubare wacu ushaka guhomba, bibaye ngombwa ko uhomba ugashyiraho n'inyungu ushaka, rwose ibintu bifite setting nziza. Guhomba ni wowe ubigiramo uruhare. Ushobora kuba ufite amadolari 100 akavuga ati oke ngiye nkurikije uko iyi soko irimeze amadolari 5 ngiye kwegera stop loss yanjye, bivuze ngo igiciro nikiramuka kigiye mu cyerekezo kitari cyanjye mpomba amadolari 5, nibijya mu cyerekezo cyanjye yenda ndunguka 10. Ni urugero mbahaye tuzabikora muri pratique. Hano noneho hari ibintu twita types of forex chart. Ibi ngibi ni aya machati urumva mu isoko n'umuntu wese yagiye guhaha murabizi abanza kugenda akarebe se isoko rihagaze gute bimeze gute gutya na gutya. Rero hano kugira ngo umenye uko isoko rihagaze ushobora gukoresha aya machati niba nabita nk'ama tables cyangwa se amatablo, ugenda wijyaho isoko uko ryitwaye kuri uwo munsi, uko ryitwaye mu 2000 muri 90 na kangahe. Kuko ibi bintu ntabwo ari industry ya nonaha, forex trading ni industry imaze imyaka 400. Ubwo rero ntabwo nareba ibintu byabaye mu 1980, nta buryo nabireba. Ariko muri forex trading aya machati ni cyamaze wareba ibintu ukareba ese muri 90 dolari ryari riri kurangahe ryaguye gute rizamuka gute, kandi biragufasha cyane kumenya n'imyanzuro wafata nonaha. Rero ubu bwoko bw'amacyatsi ushobora kwigiramo isoko uko ryitwaye, uko rishobora kuzitwara cyangwa se n'uko ryitwaye kera, harimo line chart, hakabamo candlestick chart na bar chart. Ibi tuzabibona nitugezara muri pratique, ariko abenshi bakunda gukoresha iyi ngiyi bita candlestick chart kubera yuko niyo igaragaza ibiciro neza, amasaha ku giciro cyagenze mu minsi, mu minota ingahe, mu kwezi gutyo. Tuzabireba pratique rwose. Wowe kora subscribe atazayikinira kigucika. Then noneho tumaze kubona amachati, tubona uko ibintu bigenda, ko hari ahantu ugera ukiga ku isoko uko ryari rimeze kera, uko rimeze nonaha, nuko upredictinga kuba ryazagenda. Ariko ubwo ngubwo hahitazamo uburyo bwo kwanaliza, urumva hazamo analize kugira ngo umenye se iri soko bimeze bite, bizagenda gute. Akabizwi twita different types of forex analysis. Hano hari fundamental analysis, hakaba technical analysis, hakaba sentiment analysis. Noneho fundamental analysis tutagiye mu bintu byinshi, yo abantu ba tradinga fundamentally bagendeye kuri
fundamental analysis bo bagendera ku makuru. Yavuze ngo yenda ngo muri Amerika corona yishe abantu banaba ibyo bintu bya affecting isoko cyane. Yabavuze ngo yenda ngo muri Iraq ngo bashatse ngo guteranya igisasu muri Amerika ibyo byose bya affecting amasoko. Yes. Amakuru ubwo ngubwo niyo bagendera kugira ngo bafate imyanzuro yo kuba bakinjira mu isoko bagakora buy cyangwa sell. Urugero hano nyine nibyo navugaga by'amakuru yenda hano bakavuga ati gross domestic product ibintu byo mu rugo produits zo mu rugo by'ibihingwa byo mu rugo biraho ugasanga niba bifite aho byaguye cyangwa se yenda igiciro cyabyo cyaguye hasi bya affecting isoko. Interest rate niba reka tuvuge urugero nka banki yishyuzaga inyungu ku nguzanyo y'icumi ku ijana ikayizamura ikayishyira kuri 12 ku ijana ibyo bintu bihindura isoko. Na ni formal payroll ni igihe hano ni ya mirimo nyine itangwa cyangwa se ni imirimo iba idafite aho ihuriye n'ubuhinzi. Hano nk'iyo basohoye nk'itangazo muri Amerika bati turashaka wenda hari imirimo iyi n'iyi iri gutangwa ahantu runaka muri kampani nk'izi cyangwa se mu maleta hano na hano, bisobanuye ngo ibyo nabyo bihindura isoko kubera ko trading ni abantu bayikora. Ubwo rero ayo makuru yaje usanga yimvolvingamo abantu benshi, isoko rikaba ryahinduka rikazamuka cyangwa rikagwa. Ariho ubona ushobora kuba uri nko mu mujyi ukavuga uti saa 10 ukagera kwa Makoza ugasanga idolari rivunja 945, wagaruka nka saa 2 za nimugoroba ugasanga riri kuri 930. Ni urugero ntanze bikunda kubaho. Biterwa n'iki? N'izo mpinduka. Rero biriya mubona hariya kuri za bureau de change biba byatewe n'iyi forex bureau, no n'iyi forex exchange cyangwa se forex trading, kubera ko abangaba nibo bagena ibyo byose mubona. Bakakubwira muri forex bureau ngo turakuvunjira kuri aya, byose biva muri forex trading. Noneho hano hakaza technical analysis, yo ikoresha use tools like support and resistance, candlestick patterns, Fibonacci ratios. Ibingibi ni ibintu dusanga muri application dukoresha turimo gutrading. Ibyo rero ikintu bidufasha ko tugomba kwanaliza neza dukoresheje izo materiyeri, ugacamo iyo mirongo ukamenya aho iva n'aho bijya. Noneho hakaza ikintu bita sentiment analysis, depends on commitment of traders report long or short ratio. Hano ikintu bita commitment of traders report, hari abatrader baba bari aho ngaho bakavuga bati sasa ikintu tubona ni uko isoko rishobora kuzitwara gutya cyangwa rikitwara gutya, ibyo bigira ingaruka. Twabonye ko long ari ukubayinga cyangwa se ari buying, short ikaba sell. Noneho long short ratio abari kureba umubare w'abashaka kubayinga n'uw'abashaka guselinga, ibyo babigereranya ugahita bavuga ati isoko riri buze kwerekeza hano. Dukomeje hari izo types of trading strategies. Mu by'ukuri mu isoko hari strategies nyinshi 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 zavumbuwe zo gukoreshamo, ariko zose zigabanyije muri ibi bice bitatu ariho position trading, swing trading, day trading. Bisobanuye iki? Bisobanuye ngo strategy yose waba ufite wisangamo hamwe muri aha. Reka turebe ngo bivuze iki. Hano position trading, aba ngaba ni abantu batradinga muri time frame y'amasaha 4 kuzamura. For those with full time jobs, ni ba bantu baba bafite akazi ku munsi wose nyine kari full time, nko kuvuga ngo yenda arahera saa moya ageze saa 11 nta mwanya wo kujya kuri computer ye cyangwa kuri telefone. Icyo akora ashyiramo ama order akigendera akaza kureba akazi karangiye. Noneho swing trading, aba ni abantu batrading hagati y'isaha 1 n'amasaha 4, bita time frame. Tuzajya tubibona cyane nitwinjira muri pratique. Hano bisobanuye iki? Bivuze ngo aba ngaba ni abantu bafite full time job, ariko bagomba kuzajya bareba no kuri telefone gake, ubona umwanya kureba kuri telefone uko byagenze. Noneho day trading,
ni below 1 hour time frame bakaba ari for those who wants to trade for a living. Aba ni babantu bakora trading yabo mu isaha imwe cyangwa se munsi yaho. Bino bita time frame ntibibatera ubwoba, tuzabyiga muri pratique nibwo ubibona neza. Noneho abangaba bita day trading cyangwa se day traders, abangaba ni abantu baturedinga kugira ngo babeho bibatunze, ariko kazi abyuka agafata imashini agakora umunsi wose akamenya ngo ninjije aya ngaya. Yes, mu by'ukuri iyi video reka ibe ntoya, ariko n'ubundi ikijyana basics cyari kidusigaje pratique. Then noneho kora subscribe, kora like, share, ingira abavandimwe. Hari benshi bashaka kumenya ibintu ariko babuze aho babyigira. Then comment umbaze ikibazo ushaka, then after tuzaza mu yindi video nsubiza ibibazo byanjye dukorana pratique. So murakoze cyane, nzababone ku yindi video. Bye bye. Then kora subscribe, tanga support kuri YouTube channel, turebe ukuntu twakiga forex trading, tutazongera kwirwa tuvuga ngo leta akazi karabuze. No, ibingibi wabikora rwose akazi ukakihorera ugakora, ibingibi bikaba business yawe, tugatera imbere nkuko ibindi bihugu byateye imbere. Murakoze cyane.